Hi, muraho neza abakunzi ba filime Agahinda k'Imfubyi. Uzi se burya koko ngo Imana ireberera imbabare ntihumbya, igihe cyose ihora iri maso. Ya Mana ireberera abababaye ikomeje kugenda ikora ibitangaza. Nuza kureba neza ibintu bikomeje kugenda bibera muri filime yacu Agahinda k'Imfubyi, uraza kubibona neza ko imigambi y'Imana atari nk'iy'abantu. Ibintu bikomeje kugenda biba kuri Kazuba na Derike biteye ubwoba cyane, aho ibyabaye muri episode y'uyu munsi twavuga ko abagambanyi bari bakomeje kugenda bivanga hagati y'urukundo rwa Derike na Kazuba babashije kuba bahura n'ibibazo. Umuntu wa mbere wabashije kuba wahura n'ibibazo ni aka gasore kahoraga kivanga mu rukundo rwa Derike na Kazuba, ako muzi nka Iva. Uyu Iva yabashije kugerageza kubwira Kazuba ko amukunda urukundo rwa nyarwo, yifuza ko yamubera girlfriend, ariko uyu nguyu Kazuba ntabwo yabashije kuba yabyumva neza. Yabwiye aka gasore kacu ngo ni Iva kwa kuri bavuga ngo ni ukuri kuryana mu matwi. Uyu Kazuba yabashije kuba abwira Iva ko yakora buri kimwe cyose ariko ntatandukane n'umukunzi we Derike, mu gihe Iva we yatekerezaga ko yaba yaramaze gutsindira Kazuba. Guys, ibintu birakomeye cyane. Uyu nguyu, uyu musore wacu ngo ni Iva, mission bamuhaye yo kujya gutandukanya Derike na Kazuba itangiye kuba yamunanira. Uyu Kazuba atangiye kuba yamenya ko uyu Iva ari kuri mission ya Jackie ndetse na Sine. Guys, ese ko bavuga ngo ibuye ryagaragaye ntiriba rikisha isuka? Uyu Kazuba namara kumenya neza ko uyu Iva n'ubusanzwe atamukunda, ahubwo ari mission ya Sine ndetse na Jackie ariho, murabona uyu Iva ibintu byose bitaraza guhita bimurangirana. Umuntu wa kabiri babwiye kwa kuri kuryana mu matwi, kwa kuri gusharira, ni uyu mukobwa wacu ngo ni Sine, nawe wari ukomeje kugenda yivanga hagati y'urukundo rwa Derike na Kazuba agamije kuba yabatandukanya. Guys, uyu musore wacu ngo ni Derike yicaye aratekereza, abona kubaho mu buzima bw'ikinyoma, abona kuba muri fake life, muri fake love nta kintu na kimwe byamugezaho. Ahitamo kujya kureba Sine, amubwiza ukuri ko atamukunda, amubwiza ukuri ko atazigera anamukunda, birarangira. Guys, rero murumva ko uyu munsi abantu bose bari bakomeje kugenda bitambika hagati y'urukundo rwa Derike ndetse na Kazuba bahuye n'ibibazo. Umuntu bita Iva bamuhaye isomo ry'ubuzima, umuntu bita Sine bamuhaye isomo ry'ubuzima. Ikintu gisigayemo ni kimwe, ni uko uyu mugabo ngo ni John akimara kuhagera, papa wa Sine, yasanze Sine ameze nabi, ameze nk'uwaguye muri koma, ameze nk'uwataye umutwe, kubera ko Derike yari amaze kumubwira ko atamukunda. Ese guys, iyi myanzuro John yafashe iri buze kuba yashyirwa mu bikorwa? John yafashe umwanzuro wo kuvuga ngo agiye kugambanira Kazuba kugeza bamwishe, kugira ngo abashe kumutandukanya na Derike, hanyuma Derike namara kubura Kazuba ahitemo gukunda Sine. Ese guys, ibi bintu bizakunda? Gusa nk'uko mwumvishe dutangira tubivuga, twavugaga ngo imigambi y'Imana si nk'iy'abantu. Abantu hari igihe baba bari gupanga kukwica, hari igihe baba bari gupanga kugushyira hasi, abantu baba bagutega imitego myinshi, baba bifuza kukubona wasebye, wakozwe n'isoni, isi iri kukwikaragira ikagufungiraho amaferi. Ariko muri icyo gihe Imana ibiri iruhande rwawe, nta kintu na kimwe ushobora kuba waba. Murabizi ko nubwo uyu John ari gupanga kugambanira Kazuba kugira ngo babe bamwica, murabizi ko atari bwo bwa mbere ibyo bibayeho. Murabizi, Sine afatanyije na mama we Jackie bagerageje kuroga uyu Kazuba, bamuha uburozi mu gitondo mu cyayi agiye ku ishuri, hanyuma bazi ko ari buhite apfa. Ariko kubera Imana, Kazuba muramubona ameze neza, aracyahumeka umwuka w'abazima, kandi mwese mwarabibonye ko Kazuba yarozwe. Guys, rero n'iriya migambi mibi uyu mugabo akomeje kugenda apanga ngo ni John uwo muzi nka Papa Sine, uyu nawe imigambi ye mibi nta kintu na kimwe iri buze kuba yatwara Kazuba ndetse n'umukunzi we Derek. Murabizi ko umugambi w'Imana si uw'ejo, kandi na ya Mana ireberera imbabare ntago ihumbya, igihe cyose ihora iri maso, iba yiteguye gutabara. Murabizi, uyu mukobwa wacu ngo ni Kazuba, nta muntu n'umwe umwitayeho, abantu bose bari kumugambanira, usibye ko twavuga ko umuntu ukunda Kazuba twavuga ko ari Feza, twavuga ko ari Derek. Abo nibo bonyine bashobora kurwanirira Kazuba, naho abandi bose, yaba Sine, yaba Jackie, yaba uyu mugabo ngo ni John, yaba Iva, abo bose gahunda yabo ni ugushyira hasi uyu mukobwa wacu ngo ni Kazuba, bakaba bamwica cyangwa se bakamutandukanya n'umukunzi we Derek. Guys, ibintu birakomeye cyane. Ubu ngubu dukwiye kuba twakuramo isomo ry'ubuzima, kuko agahinda k'imfubyi, uko filime bivuga, imfubyi Kazuba ibibazo ikomeje kugenda ihura nabyo mwese muri kubibona. Guys, rero icyo tubasaba nta kindi, niba ufite amatsiko yo kumenya ngo ese iyi filime bizarangira bite, ese urukundo rwa Derek na Kazuba bazagera aho baruha amahoro, Kazuba na Derek bakundane nta kibazo bafite? Guys, izo episode zose kugira ngo uzabashe kuzibona ni uko ugomba gukora subscribe ahangaha. Reba munsi y'iyi video gato ku ruhande rw'iburyo, uraza kubona buto y'umukara yanditseho subscribe, ukandeho, fungura akazogera kuri all notification. Numara gukora subscribe, ukande like. Numara gukanda like, uduhe igitekerezo cya hasi muri comment, tubwire uko ubyumva, uko ubibona, kubona iyi filime Agahinda k'Imfubyi, ese aho iri kwerekeza, ese urifuza iki? Murabizi ko iki kigabo ngo ni John, imyanzuro gikomeje kugenda gifata ni imyanzuro iteye ubwoba cyane, aho mu kanya turi buze kuba twabagezaho episode ikurikira, ubundi mugakomeza kugenda mwenjoyinga na filime yacu Agahinda k'Imfubyi. Gusa duhereye uyu munsi ku byabaye, mwabonye ko ibintu byari bitangiye kuba byakemuka, uburo bwari butangiye kugenda bwivangura n'amasaka. Uwitwa Kazuba yari yamaze gushira ku ruhande umuntu bita Ivan, ndetse n'uwitwa Derek nawe yari yamaze gushira ku ruhande umuntu bita Sine. Ahasigaye urukundo rwa Derek na Kazuba nirwo rukundo rwari rugezeho, rwari rugiye kuba rwahabwa umwanya. So rero, bye bye, hasta la vista, turabakunda cyane, Imana ikomeze ibarinde, shima ibigisha mu byo mukora byose, bye.